Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes. Sister, none se kutarimo kumbwira ahantu ugiye, ntabwo urahigaho? Ushobora no kubanza. Aya, nta kibazo ufite, umeze neza, nta na bya bintu wisize by'abantu bakoze. Umva nkubwire. Ngiye i Masaka. Ndahabona. Ariko mbere yo kugera i Masaka, Ndahabona. uraza ugeze i Kabuga ho gatoya. Eh. Ye, hanyuma rero hariya ntangaho uragize ngo. Hano ushaka kumbwira ngo ugeze no mu rugo cya mbere. Nyine si urahangeze. Rwose nta kibazo, ndahari pe. Nangahe se hariya? Hariya byose hamwe. Mwura ku zuba nyine. Kuko ugera ni Masaka, nkabanza nkagucisha n'i Kabuga, ntabwo ujya no mu rugo se? Wambwiye igiciro. Hariya Kuko byose nakurangiye byose nta aho kibazo, ngeze. byose hamwe urama 6000. Hariya ku musigiti, ku Masaka, ku musigiti. Urama 6000 byose hamwe, nta kibazo. Urabona urajya i Kabuga, ushobora no kujya no ku isoko, ukabanza bakanagusuka, wamara kugusuka ukaza nkakujyana i Masaka. Ushobora no kujya ku bitaro, ukabanza ugaturaho ibinini. Ndaba ngutegereje rwose, nta kibazo. Njye ntabwo ndi wa bamotari basigara bijujuta, oya. Iyo wamembye neza nguha 6000? serivisi. Kuva ahangaha ngera i Masaka? Honyine se kudashyiramo n'Ikabuga, ugashyiramo no kugera mu rugo? Cyangwa mu rugo ho ntabwo usubirayo? Kurya nci 6000? Hakumabaje ivatiri. Abamotari b'iyi Icangara. minsi mwabaye muti? Reka, ntabwo ndi uw'iyi minsi, njye maze Amafaranga igihe. y'iyi minsi kuyabona biragoye. Umuntu arayakobokera, akayakobokera, ajya kuyabona yakobotse. Ubwo Akongera nawe ugiye agakoboka. kuyita y'ibyuzi. None Numvisha utangiye y'ibyuzi yarabaye ay'ibyuzi. Njye ntabwo ndi motari w'ubu ngubu, njye ibintu nkora mbimazemo igihe. Bashaka kumpemba nk'aba bantu. 2000 rwose. Baya baje Bingora hafi. Kuri moto imwe esanse n'urwego uriho n'amashuri wize, jya uhemba neza nk'umuntu wize amashuri yose nkawe. Sibyo? Hmm? Esanse harya igura icyangahe? Esanse se iracyari mu cyakwa ari 2? Esanse 2. Si litiro? Ni Litiro litiro. niyo ikoresha kuva mu cyane kugera nijoro. Tugende uyinywere. None ngo urushango ngo 6000. Tugende uyinywere ture kugera na 19. Urebye aho tuvuye ngaho ihita kuva 19 kugera i Kabuga, uve i Kabuga ugere i Masaka, uve i Masaka ngo ugeze no mu rugo. Ubwo hari igihe unashobora no kwitwara neza nanjye ukanansanga no mu rugo, ukanangeza no mu rugo iwawe. Okay, ntacyo, kuko nshobora gushyira i Kabuga. Ndashyira 500. Umpe 2500? Yego. Ariko se ubwo byibuze wageze 5500? Oya. Hmm? Sha. Reka nigendere. Nta kibazo, ndagutwara ako biri bugende kose. Wakanga kuntwara, ariko sinkunda umuntu unsuzugura. Ntabwo nongeye ni bya bindi by'abasore pe, mbabarira. Hari igihe twazanayaheraho bipfira mu Hanyuma mbaze kutumvikana. nkubwire akantu kamwe. Ntabwo nkunda umuntu umenyeye nta motari wanjye hejuru, icyo cyo Oya. ukimenye. Ni ngombwa. Unsuzugure. Ni ngombwa se ngiye ngo nkujye hejuru, nawe unjye hejuru? Ni ngombwa ngiye ngo nkujye hejuru, bigenda ngiye hejuru moto, ubu ngiye hejuru sinahumeka, naba ngize n'amahirwe. Ahubwo ukunda iyihe njyana ngo nkutize kutera ugende wumva n'umuziki? Umva, ziba aho ngaho, uraca hariya cyangwa uraca hariya? Nta muziki ushaka kugenda wumva? Oya, aho kunyura se ko iyo ngiyo atari ikamyo? Ndetse nze nkwereke ukuntu. Ariko ubundi ukunda umuziki nabwo. Ariko uko ntabwo twaye ukemera ko ngutwara, wahise nkagutwarana n'ibintu byawe byose. Ubwo urabona wicayeho neza se? Shyiraho neza akaguru. Urakubona ari umwana. Wicaye nabi. Waje kunyura. Igira nako nikunda wisize inyuma, agira ngo uze kubirinda. Ngacucira. Igira hino umwabugo, muzajya mudushyira muri mayinazi zo gukora impanuka tugeze ahaterera. Na n'ubu ntabwo uriho neza. Igira hino neza. Ariko none se nkureke ubirinde ukujya inyuma usange barakumbaza wowe wakwigiye imbere? Iki n'ikindi moto. Kandi abagenzi b'iteshamutwe ntibabura n'undi Iki n'ikindi ko moto yanjye kuva. Waretse nkaguha condition zo kurugenda kuri moto yanjye, ubwo hari undi muntu babaza ibibazo byawe. Ndetse Kuri ntabwo moto. nicaraho neza. Icaraho neza Moto nk'abandi. itandukanye n'izindi. Ubundi se ari wowe wa mbere waba unyicaye inyuma, ko ndeba urimo kwiyemera gutyo, nawe nakwese nyiri amatayari. Icara neza se wahereye. Motari. Tugende. Motari ubundi. Ariko se ubwo waretse nkagenda nkukoraho, ndakugira izi ntoki zanjye. Ndebe wanyu ari mu bakirera, abona guciye amafaranga angana kuriya yonyine. Ko wacenge se abakiriya bacu? Iwanyu ni mu basirimu, uranyongera andi mafaranga. Zongera gutega se ryari ngo nzongere ngutwarira? Wumvishe nagerageza mu muhanda, ariko wenda byibuze uzanega ubutaha nabyegereje umutima ukuntu uba urimo kuntega wazamuye amazuru. None se mbaza, urashaka kwirukanka se bya bindi kuva i Kigali ugera utanyishyuye mwana? Moto bavuze ngo? Ushaka kugenda utanyishyuye, ko ndeba urimo kugenda utamaye amafaranga. Ushaka guha amafaranga? Eh. Amafaranga yo gukoza iki? None se hano nkuvanye hose twari turi mu bukwe. Uri gushaka ko mwishyura? Eh. Ushaka ko mwishyura? Urampa amafaranga, ahubwo se numvaga uri bumwe na tip. Uribuka inshuro wankozeho? Uribuka inshuro wankorakoye, ugenda ukora ku matako, ukora Buriya se ahangaha, ukora buriya ahangaha, wambariraga? ukora ahangaha. Wambariraga? Hanyuma bakubwiye yuko umutungo mu rugo bagiye bagakora hariya, ku buryo buri wese ushatse aza agakorakora uko abyumva. None se njye uhuriye utankozeho? Eh, ariko abakobwa b'i Kigali tuzabafata gute? Wese utagenda Fata uzi n'ikindi. Oya, mbabarira, mbabarira. Mbabarira ewana. Mbabarira, Ndarushye, udatuma nkuruhukiraho. Mbabarira pe, ntabwo aricyo cyatuzanye i Kigali. Aha ngaha nabonye bari ukuntu mujyana mukaduteza ibibazo ngaha ngaha, motari ngo yambura abantu nta mafaranga rwose. Windata uko usa, oya. Eh, ni kurata ukusa nuriye Urumva kuri ibintu moto nkorakora. Urumva ibintu uri Tugeze aho kwitwara. nkorakora. Ariko ko nambaye ga iyi mitwe y'intoki yagukozeho. Urabizi ntabwo. Abakobwa b'i Kigali kandi buri ntabwo ashaka kumfungisha ubu, ntabwo ashaka kumfungisha wowe uranyishyura. Umva, ngurane. Reka nkubwira mukobwa, ibintu turimo kuvugana byose tubivugane utanyegereye, kuko nanjye ndi buze kurakara. Unongeye gutaka ukuntu. Ninjye wakwiteje bwa mbere ntangira kuwukora, kandi nakojejeho imitwe ntoki si intoki zose. Imana ishimwe ko nawe ubyemeye ko wankozeho. Eh. Ngiye kuguha isomo nkwereke ukuntu abamotari yaba babashunnye ku bwonko. None umukobwa wese wambaye ipantaro cyangwa ikabutura, umukobwa ni gatikira. Umva, wowe ntabwo umukobwa umuzi waje kubagira umukobwa. Reka ubu tujya turwana namwe turarwara. Akira ufashe ku bwonko, akira nkwereke. Ariko umugera ngupitira abantu hano. Ngupitira abantu. Kandi aka gakobwa ndagahonda amaso. Ariko akababaje noneho ibintu. Oya bro. Ibintu nahuye nabyo. Iri shano ryanjye. Reka nkukubite nambaye n'ikirahuri nawe ntiwamuzi. Ugiye kumufata. Reka nkukubite nambaye n'ikirahuri nawe. Bakubitane mwembi. Bakubitane mwembi. Reka bakubitane mwembi. Bakubitane mwembi. Muranyishyura ibyo mwigize, ntabwo abamotari ariko agakajyama. Nyamara niba uri buze no kunyishyura. Murayama ibyo mwigira byose bimwigize aha ngaha. Murayama, ntabwo no kuje murwanirira. Bro, reka mbanze nkavune, nkavune. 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 Reka nkavune. Ariko ubu nta muntu waza ni wowe unyishyura, niba ushaka kumucikisha. Ni wowe unyishyura. Ni wowe unyishyura.